Moses aratanga aracoma ka Didier arakora iki Didier imbere y'izamu umupira uca ku ruhande gatoya returunza cyane ya Patrick n'iginama kuri iki action ya Didier kuko Moses aratanga aracoma ka Didier arakora iki Didier imbere y'izamu Moses aratanga aracoma ka Didier arakora iki Didier imbere y'izamu Moses aratanga aracoma ka Didier arakora iki Didier imbere y'izamu arawukina Moses akina na Trebe Abedi umupira kwa Muhaji Muhaji ra gutunguro go Kizimana atere muri yinjira muri sifase maze habaho kukira kwa Gasongo deflection kumunyezamo wawe nayo gat upira umujaboka mpamvu nk'urugero ukanza akanyenyeri 1566 imodoka wayibona imbere za batu upira nagwa renze ngabo nziza ati kugera Mariko yagombaga gutegereza umusifuzi wa ku Rwanda y'igitambaro usanga cyako umusifuzi wa ku Rwanda mboniga ba Serafia bayo gutinda nze Abedi urana kumpira bakuyemo wari wamaze kurenga umurongo mupira ruturutse kwa Muhajir indi angle uraza usanga Bigirimana Abedi n'umutwe awukoraho gadi agiye kuramare ku mpira rwamaze kujya mu rushundura Pacifique agiye kukoraho wamaze kurenga umurongo ariko ngabo nziza hariya abaye mu professionnel abajije mugenzi wacu ari mu Rwanda rwawe nzemeze unaratinda aramutegereza cyose bagize n'ubutinde bwabaye kuko umupira ukimara kujyamo umusifuzi hariya yafukoze nk'ukora geste ageze hagati arahagara navuga ko ntabwo rwa mbere nubibaye nubushyeberuka kuba hano umupira agezemo n'igitsego igitego cya kabiri rero kikipe ya Police FC urabona ko Abedi arimo kwiramanza ariko bamaze kucyemeza we na Mark akana kabo ati Premier League kaka nkanyana amena nyine baravuze bati agafaranga karabonetse bati dushimiye Imana kompetisiyo kandi kajyana n'amafaranga bizanezeza cyane reka manze neye Muhaji igitego zuro acunga gati ashota mu rushundura cya gitego twavugaga turakibonye bagenzi rero bahita mbwira ati Ismail muravuga ati ibitego byarabuze ariko cyo kweze katurebe akisoma wow igitego cyiza cyane nubwo gati yaragaze nabi aracunze umupira aravuye kwa Hesbon ubundi ubura amaso abona ko gadi atayeho gatoya izamu ahita mushota muri 90 degre umupira winjira mu rushundura inshundura za gadi ziseka ubugira gatatu muri make bitatu Police ubusa Musanze muri make Musanze yeretswe umuki saa 12 ari nako n'ubundi ingamo nziza ababwira ati umuki giye dutegereje kuza kureba Musanze na Rayon Sport uko biza kugenda Police rero ifata agafoto ku rwibutso